Eric na Karine. En fait, nahageze kare nabitegereje nagiye mbona utuntu tunyina imwagiye mukora muri couple. Muti mukunda ni wishira iyo nyirawo yifashe urukundo ruramutamaza. Ibyo sinjye wabivuze, byavuzwe n'umuhanzi nyarwanda. Ibisigaye rero wihera amaso. Ari kalme cyane. Mbona ari kalme cyane. Ndabyigira nje ndi kalme. Gira kalme. Wamukundi. Agira gahunda. Agira gahunda yubahiriza amasaha. Agira gahunda. Ni punctuel. Ntabwo nari mbizi. And strong. Akunze ibyo akunda donc ibintu akora. Reka twongere tubahe ikaze mu biganiro byacu kuri The Anonymous 250. Muri kumwe na Clemy Keza n'ibisanzwe. Twasimbukiye hano tubona abamodo bari mu myitozo. Nari ngiye kubivuga ariko reka mbareke ibindi babyihugire. Reka tubahe ikaze mu kiganiro cyacu. Murakoze. Njewe nitwa Karino Sanase. C'est Kalu, sundo en présence, car il y a des. Ok, c'est Kamane Dick, Ruben. Eric na Karine. En fait, nahageze kare nabitegereje nagiye mbona utuntu tunyina imwagiye mukora muri couple. Wapi oya? Muhe nawe tubwire turi couple muri sport. Turi couple muri sport. Ntabwo turi couple mu buzima busanzwe. Ni umusheri wawe? Nzamubereka sheri wanjye buretse. Sheri wanjye nzamubereka. Ubwo sheri wawe niba yarebye iyi video ndibaza ko ntabwo uraza kumukira kuko ngiye ukuntu nababonye. Nsembeze ubwo abadukurikiye namwe muraza kutwibwira nge ndabona ari couple aya pene nago turi couple hashize igihe kingana kimumenyenye hafi umwaka gwera mu kwa mbere yego byavuze nibyo gwera mu kwa mbere. Ce qui est arrivé, tu m'as dit, comme on va dire. Vous avez dit que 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 vous avez ubu uyirimo yego ayirimo deja turi gukora nandi ku training ayirimo no mo manke horana nawe bya hafi urumva baba bafite na chance kurenza abantu bari muri agence ahubwo rero abantu badukurikiye umuntu ufite chance kurenza abandi bantu bose bari muri agence bwo murabyumva icyo bishatse kuvuga nge mfite icyo numvise rero twabasanze hano mwari muri gukora sport uri no kumutoza gukora sport no kuba umumaneke bihurira hehe no kuvuga ngo gukora sport no kuba umumaneke umuntu agomba gutegura ibizigira bye cyangwa se imikaya mu rurimi rw'ikinyarwanda rw'imitsi nuko bavuga ngo
ingano ze kugira ngo gorore ingingo ze niba ari imyenda yambaye mujyemo neza agira ingingo zirambutse bisaba siporo ngororamubiri hanyuma Karine mwagiye no mu gikoni murateka ibyo bisobanuye iki ya nyuma y'imyitozo twajya mu gikoni turateka imyitozo yarangiye ushonje imyitozo yarangiye dushonje tuta tujya guteka hanyuma Eric Louis Sekamana aha ngaha ni ho mukore imyitozo ese niho muba ese Karine murabana hano mu rugo bimeze gute nyine kubera twabasanze muhari mwese murangije mujya no mu gikoni mwese urumva nyine umuntu ukurikira itagira amata oya aha niho dukorera imyitozo ariko ntaga ari mu rugo abadukurikiye bataza kubyumva nta nubwo ari no kwa Karine mutazahaza niho dukorera imyitozo Karine agira iwabo nanjye ngira mu rugo hanyuma Karine nakubaje niba wenda Louis adishari wawe urabihakana ufite umukunzi wapi nawe harabura iki uri umukobwa mwiza cyane uteye neza harabura iki ngo ugire umukunzi ntago ndashima hari umuntu iruhande rwawe uri guseka ukuntu Louis hari icyo ubiziho kuko uburyo uri kureyajisa birasekeye arashima nyine birankanze muri make hari amakuru bizeho nyine oya nuko nyine ari abisubije gutyo ahubwo nta makuru mbiziho hanyuma wowe ufite umukunzi se njyewe arahari rwose kumuvuga hano se nonara kuri kamera ariko arahari arabizi araza no kubona ikiganiro se cyangwa arabizi ko ndi kugikora ntabwo mbizi iyo ngiyo hanyuma Karine ibijyanye no kumurika imideli wabitangiye uyu mwaka watubwiye ko mwamenyanye uyu mwaka nyine ushaka kwinjira muri agence ye se nibwo wabitangiye cyangwa wabitangiye na mbere ibintu byo kumurika imideli nabitangiye 2017 nkajya mbikora ku ishuri bisanzwe mu masore nyine yo ku ishuri niga amatede groupe scolaire amatede Nyanza hanyuma Eric wowe waduhaho gato cyane ku rugendo rwawe muri kariyeri yawe ntenyuvuga ngo y'umuziki byo kumurika imideli ni ukuvuga ngo nahereye 2012 muri agency ya ADPF nitwaga Kimbo photoshoot ya 2013 2014 nkora igitaramo cya Kigali Fashion Week 2015 Friday Fashion Show icyabaga ngaruka kwezi cyari igitaramo cya ngaruka kwezi 2017 Kigali Fashion Week Rwanda Culture Fashion 2018 Mercedes Benz Competitions Award video clip kamasho za Skol ibikorwa byinshi byatangiye kuzamuka muri uwo mwaka mpaka na 2019 video za ba Auda Passi video za ba Passi Gihozo za Charina Nina hari Pius na Led JD ni byinshi ubwo ni ukuvuga ngo nibyo nagiye nkora mpaka muri uyu mwaka gufungira kuri award ya kabiri ya 2019 umwaka urangira ubu turi muri 2020 hanyuma ndabizi abamodo habamo abakobwa benshi beza Karine wamuvugaho iki nyine selon experience mumaranye ubwo ni navuga ni hafi umwaka wose muri kumwe wamuvugaho iki ari photogenic uburyo agaragara ku maso yiwe mu maso n'inzobe yiwe hari ibintu umuntu asa nk'ugenderaho bigomba gushobora kuba byatractinga
umuntu se cyangwa akaba yafasilita composition z'ifoto eh nibyo rera afite mu maso eh skin iwe ifasilita composition z'ifoto gutuma ibintu bigize ifoto kugira ngo ibe nziza habigenderamo na skin iwe noneho n'amaso noneho n'uburyo ushobora gukora coiffure y'imisatsi iwe nibyo bituma umuntu ahita aba photogenique rero bon bishobora guterwa n'ikintu yambaye ariko nshobora no kwifungura gutya donc etsera tumwereke ihangane kari nakubwira ngo tuvuge urugero bishobora guterwa n'ikintu yambaye noneho nka dégage soit cyangwa afunga kwako kwako bimwe bimeze nk'ibya cartoons cyangwa abana ibintu nk'ibyo bitewe n'ikanzu yambaye bitewe na look y'ikintu dushaka eh uko ububiri ni yambaye ibintu bya sport wafunga shinyo gutya ishinyo ya hano ishinyo imeze gutya cyangwa kuri yarameze dukeya tumanutse hasi cyangwa se nibimanutse ejo gafunga shinyo bitamuje na kugira ngo akore sport ye neza yo mbegi kizami kemi arimo aratugerageza hano ahora yiteguye iraza kudufata itunota funze fushinyo ya mbere yo hejuru uretse gatoya kuri telefone ni ukuvuga ngo nuko akandi kanoza ko hasi ntagafite ariko ni ukuvuga ngo n'imisatsi yanyifunze kugira ngo ajye muri siporo donc ari yaheze ni ukuvuga ngo imisatsi itamujena dore yaba imeze nka gutya ibituta bitatu kimwe cyo hejuru na tubiri two ku ruhande gutya yes wari ukitubwira nyine uburyo umubona ni uburyo ari photogenique nicyo nabuze mvuga ari elegante urabona ko andi ko gikuru arimo arikiriza ari umuntu ni ukuvuga ngo umuntu uri mu bintu bijyanye na fashion akenshi usanga bafite calmos baritonzi batadisturbinga cyane batavuga cyane ni nako bameze rero ripoze cyane niki kindi se buriya navuga andi strong akunze ibyo akunda donc ibintu akora arabikunze nicyo kintu cya mbere afite commitment muri urona yemera kwiga yemera gufata umwanya wiwe ni ukuvuga ngo agatakoza umwanya wiwe agakora ibintu abikunze hanyuma Karine wowe Louis umuvugaho iki wamuvugaho iki icyo namuvugaho okay na ari kalme cyane mbona ari kalme cyane ndabyigira nge ndi kalme gira kalme ni umumodo oya muri rusange okay urabanza umuvuge ho umumodo no umuvuge no muri rusange mbambana ni umartiste nyine ukunze umwuga we arabishoboye kandi biramubereye donc we mu buzima busanzwe ukuntu umubona nyine mbona ari umuntu uri kalme cyane ritonda nasaragurika biri aho ngaho wamukundiye kijyanye agira gahunda yubahiriza amasaha agira gahunda nicyo cyonyine ni punctuel ntabwo nari mbizi okay hanyuma noneho Louis agusabye urukundo wamukunda okay byaterwa byaterwa
baterwa na situation nyine binjemo eh nabyemera nda bitanjemo kabyara mu mere mikoro byemera nawe nawe mujemo yabyemera bitamujemo se Karine umukobwa mwiza namukunda Zana tumukobwa mwiza we ni icyuma namukunda Hanyuma ndagira ngo mbashimire mwakoze imyitozo myiza tugiranye n'ikiganiro cyiza wenda ibirambuye kwa kubu twabafashe muri siporo ibirambuye bizatugarura ariko icyo gihe byo ndibaza ko muzabitubwira byose reka none tubashimire ari byo mutavuze usibye ko nyine mwabivuze hanyuma tubashimire twizere ko nyine murakomeza gutera imbere Karine ndagira ngo ugire icyo ubwira abajene bagenzi bawe bijyanye nyine wenda gukunda ibyo bakora cyangwa se no gukora ibyo bakunda sinabwira abajene cyangwa urubyiruko ni hafi aho sinabwira nyine wa mugari ni ugukunda ibyo bakora Imana bafite nyine bakaye developa aho cyane cyane nyine no muri iki gihe turi muri vacances nk'abanyeshuri byaba byiza nyine bafatiranye uwo mwanya batarasubira ku ishuri Louis nawe tubwire icyo nabwira abajene mbere na mbere ni ugukuza impano zabo bakirekura buryo iyo umuntu yisobanukiwe atera imbere ku buryo burushijeho bikanamufasha mu buryo buri financing niko nabyita mu buryo bwa mikoro amikoro akaba yatera imbere bishobora kumuha opportunity y'utuzi connaissance n'abantu no kuticara ngo bakuruwa zerebra bafunga amaboko bagomba kuba abashapu uririmba akaririmba umodelinga akamodelinga uacting muri movies akabikora ufite impano zitandukanye aba artiste nabonye ari ryaguye bakwiye kwicara bagatera imbere nicyo kintu nababwira murakoze namwe Cremi akoze reka rero twenge tubashimire gukomeza gukurikira ibiganiro byacu mwari kumwe na Cremi Kenza ni nk'ibisanzwe kuri Anonymous 250 tubashe no gushimira Peace ku buhanga bw'ibyuma hanyuma kandi nawe nkubwire ntikora subscribe niba utarayikora kora like share iki kiganiro cyangwa stereo comment niba wanyuzwe nabyo bitubwire reka ngushimire gukomeza gukurikira gahunda zacu kuri The Anonymous 250 nakagaruka